hino umugaragiye atugezeho ijambo ndavuga Raisa Brice Fernand Guilain Martial Moser. Nagira ngo tubatege amatwi sindi bubyite ubuhamya ahubwo tugiye kuvuga ibigwi bye kandi nagira ngo dukomere Raisa iyi ndangururamajwi ndayigushyikirije urebe imbaga y'abantu iri ahangaha urebe nagira ngo mutwongere tuzamure urumuri ruriya rumuri ni icyizere cy'ubuzima ubuzima buzima akiri indangururamajwi uza gucutsa urayimpera papa murakoze mbere na mbere ndabashimiye cyane nshimiye bivuye ku mutima imbaga y'abantu ndi kubona hano ni ibintu bidasanzwe ni urukundo ni wa murage w'urukundo burabyo biva mbona yabibye Imana ubahe umugisha ni koko ndakomeye cyane nta kindi kinkomeje ni imbaraga ziri muri we ni positivity yari umuntu wigirira icyizere cyane yari umuntu utanga icyizere yari umuntu utanga ubuzima yari umuntu ufite urukundo rudasanzwe ibyo ni byo binkomeje nk'uko babivuze ndi mushiki we umwe yakundaga kubivuga aba bose ni abavandimwe tuvuga turi abana batandatu bari abahungu batanu ni igihe umukobwa umwe ariko twari inshuti cyane aho yabaga ari yabaga mvuga kandi nanjye naramuvugaga nanjye namukundaga cyane ntabwo ari umuvandimwe gusa yari n'inshuti twajyaga inama yari afite ubwenge bwinshi yari wa muntu numva nanjye ngirira icyizere ku buryo dushobora kuganira ibintu bigera kure yari wa muntu uzi guhuza ibintu guhuza inshuti guhuza ibyo akora guhuza mbese niba ari muri secular akamenya kubihuza n'ubuzima bwe bw'imbere imbere yari umukristo nabimuhamiriza twakundaga kuganira cyane yari wa muntu ugira indangagaciro kandi akazisigasira cyane ndi ukajya no kujya muri kariyeri ye y'umuziki nyine ajya kuwutangira ibyo byose yabirebyeho aravuga ati ariko icy'ingenzi igihe nicyo ngiye gutanga yabanje kubimenyesha ababyeyi
hari ibyo bamusabye arabyubahiriza ari ugukora neza mu ishuri ibyo yasabwaga byose akabyuzuza ariko kugira ngo agere ku ntego Ivan yari afite imishinga myinshi yakundaga kuyinganiriza yari umuntu ufite imyumvire idasanzwe ku buryo yashaka kubwira ibintu atekereza ukumva biragusize ariko we yari afite uko abyumva ndibuka ko mu bintu yakundaga kumbwira no muri gihe yari arwaye yarambwiraga ati ngiye ngomba kuzakora konsert nkuzu za arena ariko ndabibona ko yari kuyuzuza ndabibona yari afite imishinga myinshi ntigeze acika intege yagiraga courage kabisa nabanye nawe kuva ku munsi wa mbere kugeza ku wa nyuma nige twari turi kumwe ye byarenze birangira genzi ko azagaruka kubera ibyanganirizaga kubera ukuntu yambwiraga buretse mve muri ubu rwayi nzakora ibi nibi yari afite imishinga myinshi kandi myiza yangaragarije urukundo rudasanzwe nibwo namumenye neza noneho menya neza uwari we menya ibirimo muri we nta na rimwe yamvugishaga ntambwire ko nkunda akanyohereza imitima akagira ate ntabwo nzamubaye azakomeza kuba mu buzima bwanjye ntabwo nzamwibagirwa kandi numva sinzi mba numva nzusa ikivi aho yari agereje akora sinzi icyo nzakora sinzi uko bizagenda ariko numva mu imishinga ye numva izabaho numva YB azakomeza kubaho yakoze brand yaramuvunye yarayivunikiye ubwo nk'uko hari igihe bavuga bati umuntu asize umuryango asize abana asize iki ariko asize brand ikomeye kandi numva izakomeza kubaho sinzi uko izabaho ariko numva izakomeza ikabaho Iva rero ndagira nongere mwibutse ko turi ahangaha ko tumukunda urukundo asize atubibyemo tuzarukomeza ikindi yakundaga umuryango we cyane yakundaga kubimbwira ababyeyi banjye abavandimwe banjye ndagira mubwira ko Iva yabakundaga cyane yarabimbwiraga kandi akambwira ngo tujye tubikora ni ukuri tuzakomeze urwo rukundo dusizemo namwe kandi mukomeze urwo rukundo kuko yararwigishije cyane ikindi yakundaga cyane Imana murakoze cyane byinshi navuga ariko ndumva birangiye wenda na umutware wanjye nawe akamuvugaho gato kuko twabanaga cyane murakoze koze cyane kubona icyo umuntu avuga biragoye ariko nanone kutagira icyo uvuga kuri Ivan Buravan ntabwo byaba ari ubutore Ivan Buravan ni muramu wanjye ariko mu by'ukuri yari murumuna wanjye pe ariko nongereho ngo pe ndibuka igihe yari yujuje isabukuru y'imyaka 20 icyo gihe yayizihirije mu rugo hariya tumaze iminsi dukorikiriyo aratubwira ati duteranye n'umuryango n'inshuti ze nyinshi aravuga ati guhera uyu munsi ubuhanzi igiye kubukora nk'akazi nibwo yaronshinze kariyeri ye turishima araturirimbira turavuga tuti ufite impano uwo munsi ntago nawibagirwa Ivan Buravan yari inshuti ikomeye y'umuryango wanjye ejo aba bana bahoze bambwira bati papa bati tonto Buravan yajyaga aza akaduterura
akaturirimbira ibyo nibyo banyibwiriraga live akadutembereza bati none yagiye mu ijuru bati none yagiye mu ijuru ukumva nyine nabo ntabwo babyumvaga mu bitekerezo byabo cyangwa se mu rwego rw'imitekerereze yuko bangana Ivan Buravan yari impano twahawe na Rurema akaba umunyempano utangaje Ivan Buravan yari ishusho y'ubuzima n'urukundo Ivan Buravan twarushijwe imbaraga no gukunda kuturusha ngaho ruhukira mu mahoro uganze ijabiro kwa jambo mumbabarire hari kandi kantu nibagiwe yakundaga kumenya hari ukuntu yajyaga agira sense yo ku predicting ikintu kizamubaho niyo yatagisobanukirwaga nge ndibuka akigira imyaka 27 yayigize mu kwa kane yahise ambwira ngo urayisanga uko numva ngo ntazi ikintu kizambaho ahubwo ngo ndumva hari ikintu kinini kizamba ngo sinyizi ngo ariko kirahari ntabwo se gute ngo yageraga isabukuru ya ku itariki 27 ngo 27 27 ngo hari ikintu sinkize ko kizaba tu icyo gihe ndibuka buri anniversaire y'ibundi twarahuraga tugasangira uwo munsi naramubuze we yahisemo kujya kwizihiza n'ababyeyi babyaye ajya gusura amavuriro ajyana impano mu bitaro by'ababyeyi babyaye akajya bashyira impano akabaha indabyo n'uwo munsi nuko wamugendekeye ngo biramwe arabyishimira cyane tubaye aho noneho igihe yarwaraga nibwo yambwira ngo sinakubwiye ko hari ikintu kizambaho ko nibwo bwa mbere yararwaye kandi arwaye ubona biho biragenda bikomera ariko yarize rwose ko azakira ati sinzi rero ninkira buriya nyuma yaho hari ikintu gikomeye kizabaho nuko nyine igitangaje yanitabye Imana kuri tariki 17 ndavuga nti ahubwo ni umwuzuro nyine 27 imyaka 27 yigendeye tariki 17 ndavuga ndumirwa nyine ariko yari wa muntu ugira usa nk'aho ateganya ibihe icyo gihe rero cy'uburwayi bwe ubona ko ni igihe cyamubereye cyiza cyo gusa nk'aho yitegura yagiye neza yagiye gitore yagiye afite urukundo rwinshi yagiye ahuje imiryango ndetse n'igihugu turashimira cyane uburyo twashyigikiwe kuva mu burwayi bwe turashimira cyane leta yacu mwaduteye inkunga ikomeye turashimira cyane inshuti n'abavandimwe mwadufashije gusenga ko harantu byageze tubona ko imbaraga z'abantu zirangiye dusigaje izindi zo kwizera gusa ariko uko kwizera aragufite natwe twatugufite mwarakoze cyane kutuba hafi kandi turabashimira ko n'umuki turi hafi murakoze mwiriweho ndagira ngo wenda nanjye ngire icyo mvuga gito kuri Iva ubwa mbere Iva yavutse ari umwana wa gatandatu ari bucura uwo yakurikiraga yamurutaga imyaka 6 twari tuzi ko twahagaritse ariko kuri 27 z'ukwa kane 95 haravuka mu kuvuka kwe kuri twe wari umugisha kuko niyo twari tugitaha mu Rwanda abantu batangira kuvuga ngo twabonye intsinzi ariko ubundi ntabwo twari twabipanze twamwese dushime kuko twashimiraga Imana ko tumubonye
buryo amazina ye ntaba yuzuye udashyizeho dushime ibura byo iva buryo no muri identity ni kwanditse iva rero agomba kuba yari umuntu ufite destiny itangaje kuko ndibuka rimwe data umbyara akiriho igeze kumureba arakana arambwira ati ati kare akana kazaba kagabo imyeberwa habikuye ariko ibyo byose nibyo umuntu agenda abona icyo ni cyambere ye nagira ngo mvuge iva rero mu mibanire nange cyane cyane mu by'imiziki igihe atsindira igihembo cyo muri 2009 cya Rwanda Tel naramuherekezaga kuko yari akiri muto yewe no mu mujyi yari atarahamiya yiberaga Kimisange ntabwo yajyaga mu mujyi nkamuherekeza tukajya kuri Rwanda Tel baza kujya gukora ntuza ya nyuma presentation ya nyuma hariya igikondo ahabera uri habera expo nangiye kuvuga ngo foire ndamuherekeza nuko abo kabiri mbega yari nka tuwa bamuhaye kugira ngo yerekane patsinze icyo gihe twabaga turi kumwe naramushyigikiye n'umuryango wose kandi kanu nibuke iva yarinjiye muri industry yagiye kumva arambwira ati papa ati nshaka ko dukorana indirimbo ndikanga nese bite ati nagize kubona uvuze harmonica ati nagira ngo tuzakorana indirimbo ndambwira sese harmonica ko nayivugaga nkiri muto nkaba narayibitse urabona hari ikintu kizavamo byatumye rero nyifata ntangira gukora practice tubikora hamwe dukora indirimbo yagaragaza tugira amahirwe tubona ibaye nziza aba hano kubereka ko no muri kariyeri ye twaramushyigikiraga numvise ko ari mukuru we wamuhaye amafaranga ya mbere kugira ngo ajye muri studio amuha amafaranga yo gukora indirimbo 10 bityo akaba azi ko nishira hazakora iya kabiri akakora iya gatatu yagiye kugera ku ya 10 yaramenyekanye ubu rero ni umugisha yakunze kugira umugisha muri kariyeri ye n'ibizazane nanone ntibyabuze cyane cyane ariko we ko yagiraga umuhate kandi azi icyo ashaka yakomeje gukora yacikaga intege yewe nta n'amahirwe yakunze kugira yo kubona abantu bamufasha management y'abantu bafite imbaraga nyinshi nk'uko yabishakaga ko yashakaga kujya kure ariko akabona bigenda bukeye tukamubwira tutihangane buriya igihe kizagera ariko rero mu by'ukuri nuko Imana yabigeneye ukundi twari dufitemo icyizere yuko zaba muhanzi ukomeye kuko yari umuntu ufite intego yari umuntu uzi gushaka inshuti kandi ntihabwo yashaka inshuti iyo ari yo yose yageraga bagenzi be abo bangana yubahaga abantu bose ariko iyo yashakaga ikintu azi ko kimugeza ku cyo ashaka uwo muntu yamugeragaho byanga bikunda cyane cyane kuko yagiraga igikundiro ku bantu tujya tubibona muri bihe bya nyuma aho agendeye niho twabonye ko yagiraga inshuti koko ari abo hanze ari abo mu gihugu ntabwo twari tuzi ko afite inshuti nk'izo ngizo cyane cyane ko iva ibyo yakoraga byose yabikoraga bucece ntabwo twajyaga tumenya ibyo akora yenda yakunusubiragaho rimwe akakubwira akantu yakoze ariko iteka yakoraga ibintu bye wowe ukabona resulta ariko utazi uko yabigenje aho rero nguwo iva twari dufite tubabajwe n'uko agiye kare kandi yari agifite ibyo agomba gukora proje nyinshi
hari wavuze ko yakundaga umuco cyane ko yarambwiraga ati njyewe nshaka yuko umuziki w'ikinyarwanda ngugeza kure nkawugira moderne kugira ngo n'abandi bo hanze nibumva umunyarwanda aririmbye bavuze ati yeye muntu ya ndirimbo ni y'u Rwanda kandi ari moderne babe bayibyina mu kizungu ariko babe banayihamiriza ibyo nibyo niyo proje yari afite ariko yari afite n'izindi nyinshi ntazi ikibabaje n'uko hari byinshi bicikiye mu nzira ariko buriya abasigaye bazabikomeza nkaba rero nshimira leta yamufashije mu burwayi bwe yatubaye hafi niyo gushimirwa nkaba nshimira inshuti n'abavandimwe batugaragarije urukundo muri ibi bihe turimo mwese mwumve ko tubashimiye tubikuye ku mutima ndumva ntizimbye mu magambo ari bike navuga ubwo wenda ibindi bizavuga ejo bijyanye n'ubuzima bwe murakoze ndabashimiye cyane nari tukinjira hano nashatse kurira kuko sinifuza kuza hano mu bihe nk'ibi ku bwa Yiva ariko ko amasaha yagiye azamuka ndumva memories nyinshi yagiye adusigiye zarankomeje cyane kandi n'urukundo mwatugaragarije nabyo byankomeje cyane ndabibashimiye ndibuka yuko Iva arwaye hari indirimbo ye iriya ni Yesu twakundaga kuyumva turi benshi mu rugo tukumva yuko yari yararirimbye avuga ngo no mu gicucu cy'urupfu uzandinda urwo rupfu ariko njye nyitekerejeho cyane mbwira sister kuko tuva mu Buhinde twaje tuzana tuganira kuri Iva cyane ndambwira nari kuzi ko buriya kuriya gukomera kwa Iva ahubwo icyo we yari ari kuvuga ko no mu gicucu cy'urupfu Imana izamurinda urwo rupfu ari uko urwo rupfu ntabwo waruzamutera kuko Iva ntiyigeze na gato agira ubwoba bwo kugenda ndibuka yuko yifuzaga ko azaza agakora konsere akambwira ko nagaruka azatangira gukina golf akatubwira ibyo bintu byinshi kugira tureme umutima kuko ntiyashakaga umuntu umuhagarara imbere ababaye cyangwa ari kurira noneho umunsi umwe ndamwandikira ndamubwira nti sigaye njya gusenga ngasaba Imana ngo uzagaruke ahita ambwira ngo ukomeze usenge ngo ariko ngo ureke n'icyo Imana yateguye kizabe nifuzaga kubona ko twaba bara amaze kugenda so natwe rero uwo mutima wo gukomera yaduhaye turakomeza inshuti ze n'abavandimwe be n'abantu bose babanaga muri industry ye Iva ntiyigeze yifuza yuko mwababara turabashimiye kubwo kumuselebratinga uyu munsi kandi nibishoboka wa mugani nabonye ruti aperforminga twaje hano niyo twaje concert twazayikora Imana ibaho umugisha murakoze cyane nanjye nunga mu by'abandi bavuze cyane cyane data utubyara natangira nshimira biranejeje cyane kubona abantu mungana mutya mu byubahiro byanyu muza kudushyigikira ku mugoroba nk'uyu wenda natangira mvuga ko bakomojeho kuri Grand Frere watangije kariyeri ya Ivan nka manager negire wenda yagira gutya mukamubona yaramufashije cyane yubatse ibuye rikomeye cyane so Ivan yaramubwiye
grand frère ndi sur wema nyishurira indirimbo 10 sinzagutenguha nzana yagaruza kandi koko izo 10 zagiye kurangira ari Bob uzikora yaramenyekanye kandi cyane nakongera icyo gihe management yari nko mu rugo management ya Iva yari mu rugo sinakwibagirwa undi gira niwe mfura ya data nkaba wa kabiri wa gatatu we yarashinzwe marketing yajyaga no mu byaro guha kuri flash indirimbo za Iva baba DJ bo mu masoko yarabikoze kandi n'umuhate mwinshi cyane biko akagira wenda ko nagiye mvuga kuri bavandimwe banjye akagira urukundo yavanaga kuri se na nyina na mama kuri data na mama urukundo no kwicisha bugufi ndetse na mushiki wacu yaramukundaga cyane ubwo urukundo rubifitanye isano uyu akaba yarafite impano nawe zo gukomanga iyo ushaka nk'ikintu ukajya gukomanga ivayo bimwe bavuga kugenda yemye ni ukuvuga ngo iyo yifuzaga ikintu rwose yaragendaga agashyirwa kigezeho wenda navuze menshi reka mvuge gato nkanjye nk'umuntu wajyanye mu Buhinde tujyana ndetse tukanagaruka ndavuga nihuse twagize urugendo rutoroshye kugenda mu ndege n'umuntu urwaye mu byukuri King Faisal turashimira ibyo yari yarakoze noneho iduhana transfer yo kujya mu Buhinde kugira ngo tubashe kumenya neza iby'uburwara ndetse tunavurwe n'usibye ko atari ko byagenze twagiye urwo rugendo rwo kuvana no mu Buhinde ari intambara andi yigeze kubivuga mu burwayi bwe yifuzaga ka massage buri mwanya ibirenge ku mugongo yewe waba ufite na glaso rimuka kuko yumvaga ashyushye cyane twakoze urugendo rwo kuva no kugera mu Mumbai amasaha nk'umunani wakoze na ukakubuka connectinga kugera New Delhi urumva harimo amasaha ashobora kuba ageze nka 12 ni ukuvuga ngo murabizi ko mu ndege kubera ayo masaha bagenda babaseriva iyo umuseriveri wo mu ndege abaseriveri bose ni kimwe ariko abo mu ndege baba bakomeye babita ba hotesi iyo yakubazaga ngo urafata iki najya kureba hariya Iva yarambwiraga uzaburya ngwino ubumasa ntago meze neza nagezeyo nanjye meze nk'uwarwaye ko ayo masaha yose ntabwo nigeze ndya nta n'amazi yanyemereye konywa tukigera hariya twagize umugisha ntago nareka kubibabwira twari tumaze kuvugana n'ibitaro ambulance ihari ariko ambasade ubwe niwe waje kutwiyakirira nizere ko azabona ibintu ndi kuvuga ambasaderi yabwiye ambulance no ku bitaro ngo mugende umuntu wanjye ndamwitwarira bari bategeje muri urgence ariko ubwo Iva ntabwo nta mbaraga yari afite ko urumva ninaha mu burwayi bwe ntabwo yabashaga kurya yari yaragize ikibazo niyo yaryaga yararukaga yaratunzwe na serumu gusa nta ntege yari afite nubwo kubura intege rero urumva no kuva mu ndege na kagare twahita tumutwara mu kagare ariko ashobora kuvuga gusa ubona ku mubiri nta ntege ariko mu mutwe afite ubwenge no ku mutima akomeye tugera muri urgence byari ku itariki enye nibwo twageze muri urgence mu bitaro byitwa Medanta murabizi muri urgence bahita bakora ibyihutirwa cyane twagezeyo mu masaha moya z'ijoro cyangwa saa 12 gutyo ko kibuga cy'indege twari twageze saa 11 n'igice ndagenda nihuta ubwo ni ku itariki enye hanyuma badukorera ibishoboka byose muri urgence kuva saa moya z'ijoro kugeza saa yine bari bamaze kumushyira muri Swiss Intensif muri ICU bavuga hari sisiteme amaparametre y'umubiri akeneye vuba na vuba kuba alimente kuko atabasha kurya
bamugaburire mu maserumu ndetse batangire banamuvure niko byagenze ariko muri uko kurwara bamufasha rwose neza kandi cyane ari nako afite morale dukomeza kwizera no kwiringira Imana bakomeza kumufasha ariko umubiri yaramaze kugira intege nke gusa mu mutima nkuko benshi babivuze no mu mutwe afite imbaraga nyinshi cyane so byaje kugera nihuse kuri tariki 13 uwo munsi kuva kuri tariki enye kugera kuri 13 wabonaga ari wa muntu usa nkaho ari mu kazi avuga projet ze kuko ndivuga akiri ninaha ari amakonseri yarafite akajya abwira abantu bo muri bande mufite passport so ibyo yarabyimukanye no mu Buhinde kuko yarabaga afite amakonseri ateganya ndetse mama twicaye hariya yavuze ngo kandi yajyaga avuga ko afite igitaramo mu kwa munani cya album ye ya kabiri so wenda nicyo kiki twagize uyu munsi nihuse kuva ku itariki enye kugera ku 13 wari wa muntu urwaye ariko atabyemera ko arwaye bakamuvura ariko avuga buri gihe avuga projet ze asize i Rwanda kuko bamaze kumunyuza mu cyuma bamaze gukonfirma kanseri afite kanseri y'imindura ariyo pankreya mu itangazo mwarabibonye yavugaga none se hano ndakora iki wasubira i Rwanda u Rwanda rwari ku mutima we cyane wasubira i Rwanda nuko bimaze kuba cumi n'enye nibwo yaratangiye kugenda acika intege cyane noneho akambwira uzi ntago ngishaka kujya i Rwanda gukomeza za proje zanjye Imana ifashe njye i Rwanda ni ukuvuga Yesu icyo gihe ni ukuvuga ngo kubera nta kindi twumvaga nta bundi bwishingizi dufite ari Imana yonyine kubera gusenga cyane ibyo bintu nibyo byari bisigaye bimwanima cyane abantu badusengeraga baduhamagaraga turanabashimira cyane badukomeza cyane kugeza kuva ku itariki 14 atangiye nono kumva ashimishijwe n'uko yasubira i Rwanda agiye kuvuga Yesu byamaze iminsi ibiri gusa kugeza ku itariki 17 ari nabwo yitabye Imana mvuze mu magambo make nuko ubwo kwa kujya i Rwanda ngo yaje nyine no kuvuga Yesu ndatekereza ko ni icyigisho cyiza cy'ubutumwa bwiza harimo reflexion kuri Iva kuri kariyeri ye hari abajene benshi mu gihe cy'ikiriyo rwose nabo batangiye kwitekereza wese twebwe ejo ni iki wa mugani dukeneye kuba mu buzima bufite intego twongera tubishishikariza urubyiruko ruri hano abafatanyije muri industry ya muzika yose bajye tujye dukora cyangwa se urubyiruko rugenzi rwa Ivan tujye dukora ibintu biri kuri gahunda ibintu bifitiye umumaro benshi aho kugira ngo tube igisebo mu muryango mu gihugu ahubwo tube umugisha muri benshi murakoze cyane ndabashimiye murakoze ndabasuhuje ni Yesu ashimwe dushimye Imana ku bwanyu kuba mwitabiriye uno mugoroba wo kwibuka Ivan dushime burabyo umuhungu ni inkongi cyane nk'uko yabivugaga ngaho yabaga hose kwari ugutwika Ivan nibyo yatangiye umuziki dusabye inkunga Grand Frere noneho bitewe n'ukuntu nari namushyigikiye nabonye uburyo yatwaye ibihembo muri Rwandatel numva mbaye interese kumushyigikira nuko mbigendanamo nawe guhera ku munota wa mbere
nkuko babivuze nzijyana kuba DJ mu mihanda muri za gare nyakora video akomeza gusa audio none ngiye hanze aza guhura na management baratangira barakora mbona ibintu bigiye mu buryo management iyo turashimira cyane yabikoze neza mubamera amashyi ariko none kibabaje nuko igihe cyose cyashize nge nari ndi hanze kugezana n'ubu na konsere yiwe n'imwe nziza nabonye nari nibere hanze nta n'imwe nabonye live ariko nayibona muri television nkavuga nti Ivan yabyitwayemo neza nawe muramumera amashyi ubu narinziko byanga bikunda nkuko yabimbwiye ati hari show nguteganyiriza muri uyu mwaka ndabizi kuzabuhari nari mfite gahunda y'uko nzaza ku munsi wa show rwose none ubanza yari yingiye nzi neza yuko aho ari anezerewe cyane nitwebwe yasize dufite ikibazo ari heza kuko yitwaye neza kandi wabaye umukristo Imana ibahe umugisha cyane murakoze cyane muryango mwiza muryango wa Ivan okay nange si nitwarangize ntabashimiye murakoze ko mwatubaye hafi icyo navuga ni iki ndashimira ko Ivan yakoresheje igihe kiwe neza murakoze murakoze cyane hanyuma rero turi kugenda tugana ku musozo ariko turacyari gutarama turacyari kwiziza umuvandimwe wacu Ivan Bravan hari ikintu Martial atadusangije hano